Ibibazo by'ingutu ni ibibazo bikomeye bikomeje kugaragara muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, igihugu gikungahaye ku bukungu kamere, igihugu gifite ubuso bunini, igihugu gifite imisozi minini ndetse n'ibibaya, ariko igihugu cyabuze amahoro. Ibiro bikaba biri kuba mu gihe muri iki gihugu hateganyijwe amatora umwaka utaha 2023. Akaba ari ibintu bitandukanye bikomeje kugenda bitegurwa muri iki gihugu, harimo ibikorwa bizaba bamwe na bamwe mu bafite icyo bamari inzego za leta by'umwihariko abarizwa mu gisata cy'ubuvuzi. Bakaba bateguye igikorwa cy'imyigaragambyo ikomeye, ni imyigaragambyo iteganyijwe ku munsi wo kwa gatatu itariki ya 13 Nyakanga 2022. Nibyo tugiye kugaruka mu buryo burambuye, tubabwire uko iyi myigaragambyo iteye ndetse n'impamvu ikomeye itumye aba baganga bahitamo iki cyemezo. Nguhaye ikaze ngusobane natwe, kandi niba ari n'ubwa mbere dukurikire mu sa video, kandi kuri buti tukura ukore subscribe maze uyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Ni kuri uyu wa kabiri turi ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa 7 2022, na makuru agezweho muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo aho ikinshasa abaganga bari gukangisha leta kujya mu myigaragambyo. Ibi rero bikaba biteganyijwe ko bizaba ku itariki ya 13 Nyakanga 2022, aho abaganga bo mu mujyi wa Kinshasa bavuga ko bazakora imyigaragambyo. Ibi rero bikaba byaravugiwe mu nama rusange yabaye idasanzwe mu cyumweru gishize mu bice bitandukanye by'umurwa mukuru w'iki gihugu, aho rero abaganga b'Ikinshasa nk'uko rero amakuru aturuka hafi y'umunyamabanga nyobozi bwabo rugaga rw'abaganga muri Congo Kinshasa abitangaza ngo imyigaragambyo izashyirwa mu bikorwa hamwe n'abapolisi kazi mu bihe byihutirwa. Ibi rero bivuze ko abarwayi bashinzwe cyangwa se abarwaye byihutirwa aribo bonyine bazavurwa mu bitaro bya leta, mu bigo nderabuzima bifitanye isano n'ubumwe. Mu gihe rero ari ibintu bikomeje kugenda bigarukwaho, aho rero bamaganye uruhare rwa guverinoma ku bijyanye n'igihe ntarengwa cyo guhagarika imyigaragambyo na serivisi nkeya. Ni mu gihe rero imijyi ya Kinshasa ndetse n'uwitwa niyo ari ibi ibiro bisaba iby'igihugu cy'ubumwe ko hagira igiko rwa mu rwego rwo kuba iyi myigaragambyo yahagarara. Ibi rero nabyo umunyamabanga mukuru wacyo Andre Kasongo yabwiye abanyamakuru ati meddy yicishije kuba yarize muri raporo y'inama y'abaminisitiri ku inteko y'ubumwe yavuganye n'uw'intebe ya guverinoma isinya amasezerano. Kugeza ubu amasezerano yashyizweho umukono cyangwa ibiganiro bizatangijwe ku ruhande rwa guverinoma, ndetse akaba rero ari aho bakomeje bagira ati meddy iramenyesha guverinoma ko itazatuma kugeza iki gihe imashini zikoreshwa n'abaganga ndetse no kubahiriza amasezerano yasinywe mbere. Minisitiri w'ubuzima mu nama y'abaminisitiri iheruka yongeye gushimangira ko guverinoma yiyemeje guhuza abaganga basaga 1674 basigaye mu gihembwe cya kane, icyarimwe rero n'abaforomo bagera ku 3000 n'abaforomo 5600 baharanira ubuzima ni mu gihe ubuyobozi n'izindi nzego bakunze guhezwa nk'aba veterineri. Twibuke rero ko ihuriro ry'abaganga bo mu mujyi wa Kinshasa ryatangiye imyigaragambyo hamwe na serivisi ntoya irangira kuwa kabiri ku itariki ya 12 Nyakanga. Mu byo basaba harimo kunoza imishahara yabo no gukoresha imashini nshyashya, akaba ariyo mpamvu aba baganga bateganyije imyigaragambyo ikomeye izaba ku munsi wo kwa gatatu ku itariki ya 13 Nyakanga 2022. Imyigaragambyo ikaba iteguwe mu gihe amakuru agezweho mu mujyi wa Goma mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri. Yego, nuko guverinoma yemeje umushinga wo kuvugurura gereza ibarizwa mu mujyi wa Goma bita Munzenze. Yego, umushinga si uzamarira icyo abaturage mu gihe kuri ubu ngubu twumva ko ndetse n'amakuru dufite ko mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo hari ibibazo by'umutekano. Kuki gereza ariwo mushinga bihutiye kandi bakagombye kubanza guhangana n'urugamba bariho rutoroshye?
ibyo ni nuko ngo abaturage bakomeje kugenda babinenga bavuga ni se bananiwe bananiwe kurwanya imitwe barezwa mu majyaruguru ya Kongo noneho gahunda bategura vuba vuba niyo kubaka gereza ya Munzenze yego byakomeje kugenda bigarukwaho gusa ko byatangajwe na minisitiri w'ubutabera munama yabaye mu cyumweru gishize yego bemeza ko n'ubundi yogereza igomba kubakwa ikageza ku rwego rwo kwakira abantu basaga 3500 yego wenda kugeza ubu ngubu aho iyo gereza iri waba warigeze kuhagera wenda utubwira gacerereyemo narahageze gereza iherereye munsi hafi ya Mogoma yego niherereye gusa kuko yari gereza nto cyane kuko imfungwa za barizwagamo yego zabagaho mu buzima bukomeye cyane kuko usanga n'ubundi zisa naho ziryama naho nta mwanya mbese babona wisanzuye kuko bimwe mu bivuga byo kwidagaduriraho ntabyo bagiraga kuko nibyo bagiraga byari bisa naho bishaje yego wenda wari utangiye utubwira ngo abaturage babyinubiye abo baturage kuki babyinubira ntibashaka ko abanyabyaha barajya bahanwa n'ubundi mbo ni ngombwa ko babyinubira kuko n'ubundi icyo ngicyo si igikorwa remezo cyari cyihutirwa kuruta ibibazo bamazemo iminsi kandi hari n'ibisabitere byarangira yego abaturage bakomeza kugenda bavuga ko bakagombye guhangana na mvetruwa ndetse n'indi mitwe yitwaje intwari ibarizwa mu majyaruguru ya Congo yego noneho ibyo bikorwa byo kuvugurura gereza ya Munzenze bikazakorwa nyuma yego wenda uduha ishusho y'ayo makuru reka noneho dukomeze tubwire amakuru ajyanye n'imirwano twumvishe ko mvetruwa iri ku birometero bigera ku 10 kugira ngo igere ku muhanda werekeza igomuvuye urucuru byifashe bite ku batuye igoma mibereho yabo ubuzima bumeze bute n'ubundi nk'ibisanzwe imibereho yabo urebye irakomeje nk'ibisanzwe gusa ko nuko uwo muhanda n'ibisanzwe umurebye yaberaga muri uwo muhanda isa naho yagabanutse kuko ubundi abantu babagara urujya n'uruza bakoresha ubwo amamoto ndetse n'amamodoka urebye basa n'amuvumetse naho yagabanutse cyane mwikorerwa muri uwo muhanda kugira byumvikane neza yego wenda nk'umuntu utamenyereye igoma cyangwa nkanjye mpayiruka muri 2020 nk'urugero nk'umuntu utaheruka mpageze n'izihe ngaruka nahita mbona zigaragaza nyuma y'uko imirwano itangiye ku muntu utazi n'ibice yahita abona akamenya ko hari ikibazo wageze bimwe mu bikorwa wari usanga uzi neza byagendaga bibera ku mihanda ndetse nko kutaka brushete ndetse n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye yego iyo uhageze usanga bisa na uko wari usanga